Ariko njye nagiye undi kagano uri kuri site kuri tele niba ariko nabye. Ara hano ko yica ko muri kero kuta muri kwa mwe. Ndi mu murenge wa Nyange mu kagari ka Ninda ho mu karere ka Musanze. Aha mubona nsutamye ni mu cyobo cyacukuwe n'icyo gisasu, akaba ari igisasu cyatewe muri aka kagari ka Ninda, kikaba cyakomerekeje umudamu witwa Nijya na Vestina ubwo yaravuye guhinga yaratashyiwe mu rugo, kikaba cyamukomerekeje bikomeye amaguru. Ubwo twageraga hano uduce duce tw'ibitenge bye nibyo twabonye, ndetse n'utundi twagiye tujya hejuru mu biti bitewe n'icyo gisasu. Bamwe mu batabaye Nijya na Vestina babiri itangazamakuru rya Flash uko babimenye nuko babibonye. Urusaku narwumva ko narindi kubaka hano hirya ku nzu yanjye turi mu dukomanya dushaka uburyo ki nanjye naba ahantu heza nk'uko uri kubona turi kubaka ahangaha. Ubwo rero nagiye kumva numva igisasu kiraturitse mu guturika ngira ngo kiguye ku nzu narindiho, mu kuhava mbona abadamu babiri barimo umudamu n'umwana bari barimo bariruka, mu kuza niruka nanjye ngana ahangaha nsanga uwo mudamu cyamukubise cyamukumbagaje hafi no kugwa mu mugezi. Yarameze ate? Yari yakomeretse bihagije amaguru. None se uko mwabibonye ni amaguru gusa nta kindi? Twabasha kumutera abafite imbaraga, ariko narebye mu maguru gusa, ubwo nimba wenda byibuze hari ubundi bukomere butari mu maguru abaganga nibo bari buze kuza kubibona. None mwabyakiriye mute nk'abaturage? Aba bantu bari kwikarakasa badatera ibisasu mubakira gute mubumvamo? Kubyakira kuko ibintu byarangije kuba nta kundi nyine uriyakira, ariko byanga byakunda n'ubwo babitera ntabwo bazi aho babitera aho ahariho. Babitera mu Rwanda kandi u Rwanda rutuye neza, abanyarwanda turumvikana, ubwo rero bityo simbizi rwose nabitere. Aba bantu bari hano please muri hano rwose nabitere, ariko byanga byakunda nzi neza yuko ingabo z'u Rwanda ziri buze kumwataka uwo ari we wabikoze. Bamwe bagatuga bitera ibisasu, abantu benshi bagihinze bariruka nk'abantu b'abagabo tutafite n'ibyo guturuka inyuma y'igihugu bikazwa ko tuzi ko biriya by'amabombe bicaganye iri mwaka utwagiye kuba twumva umuntu atangiza ati ko kimwe kimwe kigo kimurashe, ariko yatahaga avuye he ava mu murima aje ampaye mu rugo n'abagenzi be babiri. Abagenzi babiri rero baba bari imbere yasigaye inyuma cyo kimugongo saa cya mukubise cya murengeje mu kingo kimubishemo hepfo. Ubwo twahageze dusanga rero nonekeye amaguru cyane bwabaye grave ku buryo mbese no kubiteganya kwabaho arimo atomba. N'amaguru yari ameze ate? Yakomeretse yabanyuma cyane kuko ugana nk'iyi kugira ngo tuyafate tuyateranye dufateze mu myenda yabaye umuzi. Ni ukugumisirira no kwihanganamo ntabwo umuntu utamenyereye cyangwa se umuntu udakuze ntabwo yapfa gufata ngo abashe kumutwike ntabishobora, ntabwo wabyihangana no kuba wanabireba ibyo byonyine ntabwo wabishobora. Yari umudamu? Umudamu yarabyaye rimwe. Nta mwana yari ahetse? Umwana yari ahetse ntacyo yabaye. Umwana we nta kibazo? Nta kibazo, umwana we muzima. Ariko si igikomere twaje dufata kigiye gutitira amureka bamugeje ku bitaro, hari akuri detara kugereka zikivugiza akabeza none bakomeje kuba mu bitaro bindi mu Ruhengeri. Muri make byabateye ngo
Hariteye ubwoba cyane kuko igabo zirahari bura ni wari wewe afite ubwoba rwose ari umuntu wenda kurwana ntiyaza mu bigo kagara ari kurwana bira ni wari wabikira afite ubwoba kuko ntago yagira sinjije ngo teri no ubwo yaza kagwana mu gihugu hagati biracu tuzenyera nk'abantu batuye kibigi nakaraka kamajaru kuko ntari kwa mu kwabona n'ibintu n'ibindi ngiye none abo baba bari kwikarakasa batera ibisaso mwababwiye iki nk'abantu batuye na cyo twababwira nuko biriya byose babikora ubwoba kuko bafashaga gutera igihugu batera bakinjira kagara ko baje kurwanya igihugu ko baje bafite icyo bagambiriye nanga bafite ikibazo ngo ni nko kwiba none siko babiteye ngo nk'ibyo cyashimigiye kuri bitatu na umunani bakaba bahoresheje bagiye he ubuse nk'ubwoba se nuko we yarashe kabari we ko yasibe niyo yabaga kuko nta harimo mu rwanda bari gutera ubwoba bagaze nko mu gihugu buriye nuko twabifata ko nk'abantu bari mu mazaru gumwe ruka kimbi nanga si y'umwari ntawe z'amajaru gumwe ibi ntaga ko mbona tubibonyeho ariko gabiheruka kera rero kacye hagaze sanu muri iminsi ntara cyacukuye se nini cyamukubise kiri cyahacukuye kimaze kugukubika kuko cha ni hazaye karaza mukubise kuko iyo cyo mu cyo cyamukubise cyacu kumuhwanya urabona ko abantu cyacukuye icyo kiri mu santimetero 50 cinjiri kuzimu bavuga ko kimufata ni iyo cyo mufata neza mu nyirizimu cyari ntabwo cyo cyacu kumusaga bari mufaga mete za mufasha ni myenda zatakaye mu biti n'insinga zimwe zacitse zayifaza gakugo mu giturage ariko nta kindi zone cyononwe